Bondage. Ese ngira nte disi we ko impinja zihogoye zihogojwe n'agahinda ababyeyi bafite batewe no kubura ababo bakaba basigaye mu matongo. Mbwira nyaboneka, ese ndirire nde kunyumva nakabwiye amaraso yatembanye na Nyabarongo kandi nabo yabyaye bishwe n'agahinda. Mfashwe mu nda nande baho ko data wakahamfashe yasonzwe n'uwo basangiraga ku kabindi hitana bene mugabo akamusonga adahumbya. Ese iyo ntagira inkotanyi zanyuhagiye amaraso ya mama zikampa icyizere cyo kubaho zikandinda kwigunga ngo ntihorera, ninde yari kubara amateka yo ku musozi w'iwacu? Mbashimire n'inkotanyi, mbashimire nk'intwari ko mwaturinze kuzima tukaba twarashibutse tugashibukana icyizere cyo kubaho n'amizero meza y'ejo hazaza. Duharanire ubumwe bw'abana b'Abanyarwanda.